Twese imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala twongeye kubazwa icyo twungutse muri iyi minsi Allah agiye twongeza uko bwije n'uko bukeye. Niyo mpamvu igihe icyo ari cyo cyose nugira nubyubyuka ujye ushimira Allah subhanahu wa ta'ala wakubyukije, ariko namusaba yuko kongezwa igihe cyawe bigenda no kongezwa no kongera ibyiza byawe. Mwayimana aravuga ngo umwiza muri twe no Allah azahereza igihe kirekire cyo kubaho yangiza akagitunganyirizamo, no mubi muri twe no Allah azahereza igihe kirekire cyo kubaho ariko cyakiye kikamubera imfabusa akacyangirizamo. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko yatubera umuterankunga ukomeye mu gushushaho gushaka ibikorwa byiza bizabasha gutuma cyangwa se byaba impamvu yo gutuma Allah adushyira mu bagaragara akunda kandi yishimira. Allahumma amin. أمهر نمشة بسبيل نمغى إيمان محمد صلى الله عليه وسلم نمغى إيمان مدتشو غورا يجو سي يقوم جبوشش كاريزا أمي يايو إتشيزا هو چيفا چيكا جيرا بيتكوارا مغانا أمغانا بيتكوارا مغارا يتانغا إتي تانجر إتاما يتانغا موريجو بغاقو تي كجيرا نغنجي نامو يمونس بغرقوا الله ورمور يريرا دوچاني ناتكور باشكوار قواتو جيراه akazi gasigaye ni akacu ko gutangira gutekereza abacu no gutekereza abazaza nyuma yacu kugira ngo rwa rumuri rutatuzimangatiniraho, ahubwo natwe tukomeze turucungire ahashoboka, turinde inkubi y'umuyaga, turinde ko rwagwamo imvura, dukomeze turisigasire kugeza ubwo n'abuzukuru bacu bazabasha kuba bazungura iri dini bari dukomoyeho. Bagaragwa Allah ntago turi buze gutinda, ari aya ngira ngo istawqafatni aya kenshi iyo nyisoma ikunze kumpagarika kugira ngo nongere nyitekerezeho ubugira kabiri. Nifuje yuko nawe ushobora kuba uyisoma, ushobora kuba uyizi, ushobora kuba utari uyizi, ariko tuyisangire wumve uburyohe, wumve impuhwe, wumve urukundo rw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ku biremwa bye. Aya tugiye kuganiraho ni aya ya gatanu muri suratu Maryam. Iyi suratu Maryam nk'uko tubizi ibonekamo qisa, by'umwihariko ikabonekamo qisa y'intumwa nyinshi, ariko ku kubitiro inkuru ya mbere iboneka muri iyi sura ni qisa y'intumwa y'Imana Zakariya. Intumwa y'Imana Zakariya ni intumwa yabayeho mbere ya Yesu ho gatoya, ariko nanone ibasha kubaho mu gihe cye Isa aza Zakariya arariho. Icya kabiri nuko Zakariya yabayeho nta rubyaro, amara igihe kitari gitoya nta rubyaro Allah yari yamugenera. Aha ngaha niho ngira ngo tuze gutindaho gatoya, maze twumve mu magambo yakoresheje n'uburyo yatakambiyemo Nyagasani we, ubwo Qur'ani tubwira ituganirira kuri iyi nkuru. Yakomeje aganira Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati Nyagasani Imana, إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. نيغاسني مانا رغوسي اورانديبا اماغوفا يانجي نتا كباراغا كيجيرا سينيبيو غوسا نيغاسني مانا دوري اوموتكو وانجي وباي اومازي كوميرا امفي كوبوريو اهانو هوسي نتا بيغاراغارا كو نامازي غوكورا نامازي غوسازا. Amaze kuvuga ibi ntabwo agarukiye aho ngaho, amaze kwiregera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubwira intege nkeya ze, yanareze intege nkeya z'umugore we, aravuga ati wa kanat imraati aqira, ngo kandi umugore wanjye ni ingumba. Kubera igihe kirekire cyari kimaze gutambuka batabona urubyaro, yaregeye Allah amubwira intege ze nkeya ntiyasiga n'izo umugore we imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aravuga ati njye ubwanjye narashaje, dore amagufa ntakigira akabaraga, si nibyo gusa Nyagasani Imana, n'umusatsi wanjye wamaze kwererana wamaze kumera imvi, kandi si nibyo gusa, dore n'umugore wanjye yamaze kuba ingumba. Uislamu ufite ibisingizo nk'ibi ngibi amaze kuvuga, hari ikintu ategereje uretse yuko igihe cy'urupfu kigomba kumusatira kikamwegereza. Ariko igitangaje hamwe n'ubu busabe buteye butya, hamwe n'aya maganya ateye atya, umva ahantu yahise akomeza avuga ati wa kanat imraati aqira, ngo kandi umugore wanjye ni ingumba, fahabili biladunka waliya, umugore wanjye ni ingumba, bityo mpa impano y'urubyaro ruzanzungura ruguturutseho. Umaze kugaragaza ko intege zawe zashize, umaze kugaragaza ko uri umunyantege nkeya, umaze kugaragaza ko umugore wawe nawe ari ingumba, none umwana urumva arabuze guturuka hehe?
cyinshi bita yaqin nyagasani imana nubwo nje icyari impamvu zanje zose zashize ariko ushiraho impamvu nturarangira niyo mpamvu nkuregeye intege zanje nkeya kuko niteze imbaraga zawe zihebuje nkweretse yuko bidashoboka mu maso y'abambona nanjye uko nibona ariko nzi neza yuko uzi byihishuka uzi n'ibigaragara wowe ubasha kuzura icyapfuye ukagihereza ubuzima ni nawe ushobora kongera kumpura byaro hamwe n'igihe ngeze fahabeli reba icyizereza kari yari afite imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yamaze kugaragaza ko ubugwa ari ingombo umwana araturuka he ubundi buryo nuramukubonye impamvu zawe zose ntaho zishingiye uzibuke yuko wawe ndureme impamvu gushyashya agakora adashingiye ku mpamvu akiriho kandi gihari itegereze neza ahangaha bagaragwa aqira fahab ingumba n'impano y'urubyaro mugore wanjye ni ingumba n'impano y'urubyaro iyo uhagaze gato kuri iyi aya uratungurwa cyane ukukwemera kutajegajega intumwa y'imana zakariya yasabishijeho iyi aya igaragaza umwe uwimwe ndetse n'usabira kucyo yimwe igaragaza uwimwe ariko akanagisabiraho hamwe no kuba abona we bimaze kumurengana amaze kubona yuko umugore bitagishoboka azi neza yuko ushobora byose watari yanyeganyezwa atari yaba kuba yagira icyo yaba iki ni icyizere cyo kuvuga ngo nyagasani imana nubwo njye nkanjye ntacyo mfite ariko ndagufite kandi nzi neza ko ufite buri kimwe magambo ari kumvikana bigaragara Allah wowe nucika intege ukabona bitagishoboka ntuziyumvishe yuko ku bwawe aribwo byari gukunda kuko nibyo wibwiraga hari abafite imbaraga nk'izo ufite hari n'abafite abagore bakiri batoya batari bagera ku gihe cyo kuba bagera ku rwego rwo kuba incura ariko bagaragwa Allah akaba atari babona urubyaro abo tuzi mugabo ni muzima umugore ni muzima bakakora ibigo bagomba gukora imyaka ikaba imyaka wallahi Allah atari yabagenera urubyaro hanswe wowe urimo uravuga ngo impamvu zose zagushiranye umugore wawe ni ingomba urirengagiza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala reba neza hamwe n'umutima utuje yasabishaga Allah intumwa y'Imana Zakariya Imana imuha amahoro n'imigisha yaruhutse aruko abamalayika bamanukabanye inkuru nziza iturutse kwa nyagasani we baza bamubwira bati akimara kuvuga rya jambo nyagasani Imana nkwetse intege zanjye nkeya ndazi neza ko ntakibashije ndazi neza ko nye ntagishoboye ariko nge ndi umugaragu wawe n'umugore wanjye ndazi neza yuko amaso y'abantu atahamya yuko hari ikigishoboka ariko ndazi neza yuko kurangira kw'icyizere kurangira kw'icyizere nifitiye n'icyo bamfitiye ntabwo birangiza icyizere ngufitiye amaze kuvuga aya magambo bagaragu wa Allah iki cyizere cyuzuye gutya akimara kukivuga umva amagambo abamalayika bamanutse bamubwira ya Zakariya yewe Zakariya bamuhamagariye muri rya jambo amaze kurivuga aqira fahab nyagasani imana umugore wanjye ni ingumba ndagusaba urubyaro yarifuni uzaza rukanzungura wa yarithu min ali dawud rukanazungura umuryango wa dawud akomeza amagambo ye abamalayika bahita bamanuka baza bamusanga muri ya sala nk'uko Qur'an bitubwira baza bamubwira bati ya Zakariya yewe Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya tuzanye inkuru yo kukubwira yuko ugiye kubyara umwana kandi uwo mwana azitwa Yahya Yahya bisobanuye umuzima bisobanuye ubuzima bisobanuye yuko azabaho bisobanuye yuko azakura humura umwana azabaho kandi uwo mwana azitwa Yahya azitwa uri muzima cyangwa se azitwa umuzima cyangwa se azahabwa ubuzima si ibyo gusa bagaragwa Allah Qur'an yatubwira ngo lam naj'al lahu min qabl samiyya uwo mwana tugiye kuguha ntiyigeze mazina ntiyigeze undi witwa Yahya mbere niwe wa mbere wari wiswe iryo zina ni ukuri nawe tuzisha umutima wawe usubiremo iri jambo igihe wacitse intege witegereze neza iyi aya n'iki cyizere Zakariya yagize
aha handi byamugaragariye yuko intege ze zarangiye iz'umugore we zitakibashije ariko akakomeza kuzirikana yuko imbaraga za Allah n'impuhwe n'urukundo bye bitarangira yavuze ngo iki yavuze ati nyagasani Imana rwose umugore wanjye ni ingumba ariko ndagusabira urubyaro ubusabe ni intsinzi bagaragwa Allah kandi amafunguro ya uko impamvu zaba nyinshi ziguhagarika zikwereka ko bidashoboka umutima wawe ntuzatsindwe ngo unebwe kuko uzayabona ubushake bwa Allah subhanahu wa ta'ala kuko Allah rahari umutima ugomba kumera yani ugomba kumera nk'umutima wa Zakariya watweretse impamvu ari karenza ubusabe yabanje kwerekana impamvu nyagasani Imana urazi neza yuko nge ntafite urazi neza yuko ntakora nyagasani Imana uzi neza ko ntahantu nkura ariko ndagusaba yuko nyabereza kwa mama fungo none ko utagiye gukora yego nge ntago nagiye gukora nkanje ariko ntago bibuza yuko Allah subhanahu wa ta'ala wanje neburi kimwe cyanje kingeza nyagasani Imana abana banje bari mu bihe bidasanzwe ndi mu bukene budasanzwe kandi igihe cy'amashuri kiratangiye nyagasani Imana ndazi neza yuko nubwo ntacyo nkora umugore wanjye akaba yicaye ariko nyagasani Imana nzi neza yuko wukora buri kimwe ari we ushobora kuntabarira ahangaha ngeze fahabili nyagasani Imana mpimpano shoboza ngenera impano ntigurwa bagaragu ba Allah impano ntigira igiciro ntigira impano subhanallahi malik alqudus icari gusaba ntagasaba ingurane arimo arasaba impano ntacyo nashoye ariko ndagusaba ikado yimpemo nk'impano niyo mpamvu bagaragu ba Allah Allah ntabwo dukorana kuko hari icyo twatanze kugira ngo waduhe ahubwo waduha kubera ko ibyo duhari impano kuri twe reka dusubiremo iyi aya kugira ngo tuyumve ubugira kabiri bagaragu ba Allah ya suratu Maryam aya kane Allah avuga ati qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya yavuze amagambo akomeye aravuga ati nyagasani wanjye mu by'ukuri amagufa yanjye yaranengekaye kubera gusaza ndetse n'umutwe wanjye wuzuye imvi wamaze kubera kuba urwererane kandi sinigeze ngusaba ngo unyime nyagasani Imana yanjye igihe ni iki ngiki ngo ngaragarize urukundo rwawe n'impuhwe zanjye we kuri njyewe ndagusaba yuko wangenera mu mpano zawe kuko ari wowe utanga impano nyagasani Imana irengagize uwo ndiwe ureba uwo uriwe maze ibyo nkora n'ibyo nshingiraho mu gukora ntubihereze agaciro nk'ubwo wowe ubwawe nyagasani Imana undebere ibinkwiriye mu gihe gikwiye aya ni amagambo njye nanyu bagaragwa Allah ashobora kuba yaturanga mu buzima bwacu bwa buri munsi atwigisha kudacika intege mu buzima atwigisha kuvuga ngo nyuma yuko njyewe nshoboye hari unshoboza na nyuma yuko ncitse intege ku byo nshoboye wa wundi ntaracika intege kuri njyewe niyo mpamvu bagaragu ba Allah twongeye tugarukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ntitwirengagize kubwo ibyo dufite n'ibyo dutunze ngo twiyumvishe ko biriho ku bwacu ahubwo twongere tuzirikane mu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala icyizere cyacu n'umutima wacu ntituwuhereze ibyacu n'abacu ahubwo icyizere cyacu n'umutima wacu tubihereze Allah subhanahu wa ta'ala amaboko yacu akora akazi ko gukoresha amaboko amaguru yacu akora akazi ko kugenda umutwe wacu ukore akazi ko gutekereza amaso yacu akora akazi ko kureba amatwi yacu akora akazi ko kumva ururimi rwacu rukora akazi ko kuvuga ariko umutima wacu ukora akazi ko kwirinda amaso nanebwa amatwi akanebwa amaso akananirwa amaguru akananirwa amaboko ntabashe kuba gifata zirikana yuko umutima ugomba gukomeza gukora usigaranye icyizere imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala madha faqada man wajada Allah wa madha wajada man faqada Allah yabuze iki wa wundi wari uri kumwe na Allah ese ubundi we yaba yarabonye iki wa wundi wamaze gutakaza Allah mu buzima bwe bwa buri munsi wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك